Mudawanze niyo amazi se? Wese ko uri kunywa Coca nyine niba utayishaka. Ntuzi ko ari ibyo wampaye. Hano hari amata. Wampaye amazi. Wabibonye? Ntabwo wambera mama. Erega we ntabwo wabona na papa ngo ubivemo. Ntabwo byava. So urishimye? Urava. Rega ntabwo we wambera mama. Mama njyewe mami yari mu gitondo. Tugiye gufata breakfast. Ashyira amazi aho ngaho akayashyirana n'ibindi. Nkayanywa cyangwa nkabireka. Hanyuma se wowe. Umva urava. Icya mbere wowe ntabwo uri mwiza nka mami wanjye, ntabwo uteye neza nkawe, mbese urajagaraye. Niyo mpamvu se bundi kubera utabyara cyangwa ntabwo ubyara, ntabwo ubyara. I'm sorry. Kubera ko ntabwo wabyara na papa. Erega buriya impamvu papa yagushatse urumva agira ngo mubanze aruhuke mu mutwe, kuko yaranyitayeho cyane. Ariko ubundi mwana wa kabiri azaba ari uwa mama, reka azaba ari uwa mama. Baby, this one. Thank you, Daddy. Okay. You drink. Kuye. Honey. Mommy. Bigenze bite? Ntabwo mbizi, yari ari kumbwira ngo nta nubwo ngo yambera mama, ngo ninzongere no kumwita mami. Ese ntiwabivuga, ntabwo wabivuga. Kagiye se ahubwo. Do ni ukuri arambwiye ngo ntango nyine ngo nguriga ngo ntango nakubera nyoko. Ngo rero bambwire mama, bambwire sibyo? Niba koko aba abikubwiye ibyo bintu, ntabwo ari icyo aba ashobora kuvuga sibyo? Nuko aba yarakaye wenda jya umwihangana sibyo? Kandi jya umubabarira nka mama wawe sibyo? Nyine nsezeranye ko uzajya umubabarira ukamwihanganira sibyo? Kandi ankubita kandi burya bamubwire ntabwo arabyaraho sibyo? Arabyara. Oya ibyo se wowe birakureba. Bamubwire nyine. Umva nyine mbanze nkubwire. Wowe jya umwihanganira kandi umubare nka mama wawe sibyo? Ibyo ukorera byose bibi jya umwihanganira. Okay. You have to be a good girl, okay? Yes. Reka njye kumureba ndebe ikibazo bagize sibyo? It's okay. Okay. Love you, darling. Love you too, little. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I You're working on this, right? Yeah. So you okay? Yeah, I'm okay. Oh, you have a good day and a Yeah. Let's go. So.